Kandi nta n'impamvu yo kujya muri ghetto kandi ufite ababyeyi. Ndagukunda kandi nkwitaho, ngufata neza. Hoya, nta mpamvu mwana wanjye, ibyo byihorere kandi humura, ntibigutere ubwoba. Ndahari kandi na papa arahari kandi aranagukunda, humura. Ahubwo genda ube wiryamiye, naza ndareba ukuntu ndi Umva bumubwire. Mama Sibyo? wanjye, mama, reka njye kwiryamira. Ngaho genda, mba numva mama. Naniwe. Oya. Ntibimvire Ndabizi. n'imiziki, Ndabizi. sibyo? Mama, yego. Kagendera kibondo. Abantu basenga ntibahinduke, ukize. Ubuhenebere karundura, Mana dutabare. Action! Niko mama Paula. Karame. Ibi mbona ni ibiki? Ibikize? Ariko uzi ko utumva. Ninde mugabo muri uru rugo? Ni wowe Ugomba mugabo. kumenya ko ari njyewe utanga amategeko. Ukuri ni wowe. Nakubwiye ngo ntabwo nshobora kukwemerera gukomeza gukora imirimo umukobwa wawe wajanjamye hariya. Paula! Namutumye. Paula! Namutumye ku isoko. Wamutumye. Arega nubwo wowe uri kugira ngo ndi kuvuga nabi, ntabwo ari iki banyanga. Umukobwa wacu azabashe kubaka urugo rwe, azabashe kuvamo umudamu mwiza. Arega ejo bundi uzajya kubona amaze gukura, uyu Paula amaze gukura, uzajya kubona ubona abasore batangiye kubyiganira hano, none baraje umwe umwe, abinjira basohoka bashaka kugira ngo bazane inka. Ahubwo baratangiye. Oya, arega ni mukuru. Yego. Bagira rero ngo aho azashakira azabashe kwita ku rugo no kwita ku mugabo. Yego, nanjye ndabibona. Ii, oya, ndagira da. Cyakora urabishoboye. Oya. Ahubwo reka yagiye kunuza Yagiye ku guhaha, akamutuma anyure kwa murokore yanzanire impapuro, kamuhamagare. Ngo umuhamagare? Oya, wikirirwa umuhamagara. Ngaho. Hariya muri tiroir y'igitanda harimo impapuro. Zirimo? Yego. Ndebera zinzanire ya, okay. Uri kurunguruka iki hano? Urarunguruka iki? Erega mabuja, nyine nari ngiye hariya amazi yabuze. Hariya ni amazi arimo, ubwo nari ngiye kujya kuvoma kuri iriya robine yo ku irembo. Umva mbese ukuntu kigira amanyanga! Robine yo kureba se ugiye kuvomera mu ki? Ubundi se iyo ugarutse urabanza ukarunguruka? Mabuja, buriya rero reka nkubwire, hari ukuntu umuntu nyine muri technique ze ushobora gufata nk'ikintu cy'igisambo. Nari nageze ngo ni nk'igisambo ngewe, buriya mba ni za technique zanjye nyine njya nkorera. Mbese igisambo se ntiwari usize hano ko cyabaye? Ubundi se kuva igihe wabereye aha ngaha wafashe ibisambo bingahe? Sha, hari n'icyo uzafata kigahita kiguheza umwuka. Sinjya mbona wirirwa batwiba kandi uri uhari, kandi kigenda kijya kuzana ibase. Ndabacunga sha, ndabacunga, mba ndabacunga mpaka nanjye akamwizira. Acunga urakata, acunga. Ariko mani, urabona nirwa ngutegereje cyangwa igihe wavomeye ni ikigega uri kuvomera, cyangwa urabona nirwa ngufashaho umwanya ngutegereje? Mabuja. Ni ukuri ndaje rwose, amazi nyashyire muri dushe, ndaje nyashyire muri dushe rwose. Erega na rwa rugero ntabwo narangiza kurukora, ariko ndaje nkomeze, ntabwo buriya nigeze mbisoza, kuko ndashaka kurukesha rwa rugi, nkarukesha neza. Aho amazi yongeye Gira hasi nyine yajyane muri aho undi amazi reka nyajyane muri dushe rwose. Naho ubundi mabuja buri ngiye kugenda njyageze muri dushe, ahita ngaruka rwa rugendo urangize, njye ntararurangiza buriya. Kandi twase. Yego. Kiragiye kiri kigize ikinyabwenge, kigize igishyano kirwa cy'ingenzi nanjye ntere. Wongere. Chéri, noneho twasohoka cyanzengereje. Aracitse se? Ntabwo acikaye, ntabwo acikaye. Ariko ubundi mani uba muzima cyangwa uri umusazi, ko niba urimo wurira inzugi ntibicyo urashaka icyaha? Gukora ngize ngo ni urusambo, numvishe umuntu njya akora ku rugi ngira ngo ni urujura, ntibigiye guhita ducakira. Mabuja, Cyangwa se urufunguzo rw'igipangu ruri he? Ku gipangu ni njye urufite mabuja. Hari umuntu ushaka gusohoka se ngo umukingurire? Mukingura se umukingura iki? Ninde waguhaye uburenganzira bwo kujya ubika imfunguzo hano mu mifuka yawe? Ninde waguhaye ubwo burenganzira? Mabuja, ubu ngubu urufunguzo rwose. Mpereza se nyine. Ese waratse ngo umukingurire mabuja? Mukingura, mpereza, ndavuze ngo mpereza. Mpereza izo mfunguzo. Ariko uzi ko umaze kwigira nabi di, umaze kwigira nkaho uri nyir'urugo hano. Oya mabuja, reka. Ninde waguhaye ubwo burenganzira? Mabuja, basi reka. Ndavuze ngo genda iyo hirya. Wagwana ndakwirukanye. Tubanze gutunganiza. Icyuya ni iki? Kugira ngo sinari Tugende tugende. Urabeshya ariko ubutaha nzagufata ha. Wigize umunyabwenge, uzi ko ariwe wantanze kureba izuba. Ntabwo nzi. Nzamufata rwose, ndabizi nzamufata. Paola ari? Erega nta nubwo Paula yaraye hano. Sorry? Uvuze ngo iki? Ndavuze ngo Paula ntabwo yaraye hano, hari abana b'inshuti ye yagiye kuraza. Ariko niba kubaha ari uku nguku bisuzuguza, menya ndagera aho nkabireka. Niko mama Paula, ushatse kumbwira ko Paula ataraye aha ngaha ntabizi? Iyi ntabwo yaraye hano. Niwe usigaye utanga uruhushya mu rugo, rara, genda, gira utya, ariko noneho umenya ntakiri umugabo muri uru rugo. Kubera iki se? Okay, tuzagurane, reka nzahinduke mama Paula, wowe ube papa Paula, bwana Desire. Hanyuma ndumva ushaka ibyo byubahiro, mpinduke umugore w'umugabo w'umutware w'uru rugo. None se kuba umwana yanyaka uruhushya, kuzi ko amaze iminsi hano ari wenyine afite n'irungu, akansaba kujya kurarana na mugenzi we? Kurarana n'abana? N'abana b'inshuti ze biga. Kurarana ariko. B'abakobwa. Kurarana. Ariko ni b'abakobwa si uri kubirebera ko ari abakobwa? Ni abana b'inshuti ze. Ariko ngira ngo mwarize, kumbi murinjisha. Wabwirwa n'iki niba atari abasore agiye Oya, kurarana? ntabwo ari abasore. Ubizi ute se uri kumwe nawe? Oya, ntabwo Kandi mama Paula, ubu ndakaje waca hariya ukajya kurara iyo araye. Ariko si ibi ni ibiki noneho wabaye iki? Ni ibiki se ahubwo ibi ni ibiki utangiye kunzanira mu rugo? Ntabwo umwana wanjye ariko nguko akwiriye kurerwa. Ariko uzi ko wagira ngo uriya mwana sinamubyaranye nawe, uzi ko wagira ngo ndi mukase. None niba ari umwana wacu, kuki umugiraho uruhare nk'aho njye ntagomba kumugiraho uruhare? None se Kuki utambwiye uti dore tugiye ku meza ariko Paula ntahari nkanabimenya? Papa Paula, umujinya ufite n'uwi. Ariko uzi ko nsigaye mvuga ukagira ngo ndimo ndagusorera mu rucaca. Kuteze? Cyakora ngo ucira ngo amarenga intuza amara ibinonko. Ariko se ayo magambo yose? Ucira amarenga injiji amara ibinonko. Ni gute wambwira ngo umukobwa nkuriya rero nawe wateguye amasorori urazanye ku meza ngo turye? What is this? Ariko usigaye warabaye gute, papa Paula? Nabaye Ugeze nabaye naho unyita ngo ndi injiji koko? Injiji nyine. Uzabuza umwana ngo kujya muri telefone, Yego. ubuze umwana kuryama, kuruhuka, naryama mu ntebe bimuhore ngo yaryamye mu ntebe, umuhore ngo yanze gukora. Uzabuza umwana kwiruhukira, umubuze no kujya gusura inshuti ze, umubuze no kujya kurarayo. Ariko nawe rwose urakabye. Urabona ukuntu uri kuvuga ufite confidence, wizamurishwa Oya, amaboko, papa Paula. wigirishwa ubuntu bw'ubumenyetso hano. Nawe umaze iminsi Nyumva neza, udutoteza. nyumva neza mama Paula, niba ari uko nguko iwanyu bakureze, njye ntabwo ariko nzarera umwana wanjye. Uranyumva neza? Nakubwiye ngo ubu ngubu binazamutse nkumva hari uko mbaye, wamukurikira ukajya kuri ariya raye. Ariko papa Hasoni. Paula, iwacu bandeze. Niba ari uko iwanyu bakureze, nanabisubiramo. Iyo bandera nabi se wari kunyemera? Ntabwo nari nkuzi. Mu myaka yose tumaranye hari ikibazo twagiranye? Ndi kukumenya ubu. Dupfa umwana wanjye nabyaye, Ndi kukumenya ubu. twabyaranye. Arega nkumenere ibanga, umuntu si uwo ureba, ni uwo aguhisha ko ari we. Ubu ndi kukubona Vestine, Vestine ufata umwana we akamuraza mu mihana iyo ntazi, agategura ibiryo ngo karibu ku meza, ni wowe rero ndi kubona. Sasa rero dore ikintu kigiye gukurikira, nyumva neza. Niba mudashobora kumva amategeko yanjye mbaha, Turayumva. mudashobora kunyumvira muri uru rugo, dore reba hariya, reba hariya, erekeza umutwe hariya, uzace hariya ugende. Ariko ma koko, ariko se koko waba ariko se Rero uzanye ibiryo ku meza ngo njye ngahakira. None se koko? Bon appétit. Bon appétit. Ryoherwa. Umugore. Yego, murakoze. Ariko papa Paula, Mwenye. papa Paula, ubwo se uragiye? Ariko ibintu bitangiye muri uru rugo rwanjye koko ni ibiki? Abantu basenga ntibahinduke ukize. Ubuhenebere karundura.